Amaso yacu yaramubonye, amatwi yacu aramwumva, yahinduriye benshi kugukiranuka, asoje urugendo aratashye. Tuzahora dusoma ararutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana rwandiko Kristo kugihu oh.
dutandukanya nawe tuzaruhuka. Amaso yacu yaramubonye, amatwi yacu aramwumva, yahinduriye benshi kugukiranuka, asoje urugendo arataha. Kwandikiye tuzahora dusoma, araruhutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana. Kwandiko soma araruhutse, soje imirimo ye araruhutse, ijuru rya Kristo kubihu.
Amaso yacu yaramubonye, amatwi yacu aramwumva, yahinduriye benshi kugukiranuka, asoje urugendo arataha. Tuzahora dusoma ararutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana urwandiko Kristo
yamenyesheje abantu ibyo gukiranuka asoje umurimo we araruhutse amaso yacu yaramubonye amatwi yacu aramwumva yahinduriye benshi kugukiranuka asoje urugendo aratashye ni wa Kristo kwandikiye tuzahora dusoma ararutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye so much